Ndabasuhuje cyane muri aka kanya rero tugiye kureba update za Ruby. Muri Ruby bari gutanga KYC muri iyi minsi, ariko abantu benshi bashobora kuba ibyo batari kubizirikana cyangwa se ukamenya ngo ni gute wahawe KYC. Tugiye kureba rero uko bigenda. Ubundi iyo ushaka kugira ngo urebe ko wahawe KYC ufungura application ya Ruby nk'uku nguku bimeze, ugafungura waba ugiye kumayininga bisanzwe. Ngiye kubereka ibisabwa nyine kugira ngo nibura uzabashe gukora KYC. Urabona ko application yanjye ya Ruby irafungutse. Ni ukuvuga ngo zimwe muri features cyangwa se mu bigize Ruby, ni ukuvuga ngo hano haba handitse ngo create group cyangwa se ngo invite your friend now. Ahangaha ushobora kuhifashisha utumira abantu. Iyo uhakoze bahita baguha link nawe ugatumira umuntu. Ni ukuvuga ngo iyo utumiye umuntu rero uko amayininga nawe ugenda ubona utubonasi nyine, mining rate yawe irazamuka. Nk'ubu ngewe urabona natumiye abantu 16 nubwo bose baba batari kumayininga, dore ni 16, 8 nibo baba bari online, ariko urabona ko nibura mba nandikiwe ko mbona nibura amadolari 12 mu isaha, mu masaha 24 plutôt. Bikagaragara ko nibura ndi bubone Ruby 2.3 ku munsi mu gihe ba bantu banjye bakomeje kumayininga. Niyo mpamvu ari byiza gutumira umuntu, hari bonasi runaka nawe ubona mu gihe uwo muntu amayininga. Noneho tugarutse kuri iyi Ruby yacu, ni ukuvuga ngo bari gutanga KYC nyine nk'uko nabivuze, ariko iyo ushaka kureba ko baguhaye KYC, dore unyura hano hari aka gatwe k'umuntu hano. Ahangaha nciye uruziga niho uza ugakanda. Ariko mbere yo kugira ngo umenye nimba uri umuntu uzahabwa KYC, urabanza ukareba ko nawe wujuje hano hantu bavuga ngo my information. Ahangaha urabanza mbere na mbere ukaba warahujuje. Iyo ukanze nyine bakwereka ibyo ushyiramo, indangamuntu, iki n'iki byose ukabyuzuzamo n'amazina yawe. Hano hantu kuri my information ni ahantu hambere ubanza kuzuza kugira ngo nibura ube wicaye witeguye ko Ruby izaza. Aha hantu ni ingenzi cyane. Noneho iyo ugira ngo urebe ko baguhaye KYC ya Ruby, uhita unyura kuri aka ngaka ka kabiri kitwa user verification. Reka ngakandeho ko kubera ko katarimo information zanjye kugira ngo urabibona. Iyo umaze gukanda kuri aka ka user verification, urabona hano handitse KYC, hano handitse not verified, bivuze ngo nyine nta KYC ndakora. Uraza rero ugakanda hano handitse not verified kugira ngo urebe ko baguhaye KYC, urahakanda. Iyo ubonye gutya bimeze gutya ngo welcome to Ruby KYC, ntabwo bino bihagije, ahubwo wowe uza nyine hano hasi naho hano mw'iri bara ryanditseho ngo continue, ukaza ukarikandaho. Ngira ngo urabibona rero, hano hantu hari utuvi. Ahangaha ko kuba nibura kugira ngo uhabwe KYC hari condition ugomba kufite, nibura ko umaze ufitemo warujuje amakuru yawe mu minsi 30 ishize. Hahandi hambere naberetse kuri information, kuba warujuje amakuru yawe mu minsi 30, ubw'iyo minsi 30 ishize nyine, cyangwa se ni nko kuba umayininga mu gihe cy'ukwezi baguha KYC. Icya kabiri, ukaba warabonye Ruby nibura 30 kuri account yawe, ukaba uri kubonaho nibura Ruby 30. Ikintu cya kane ni ukuba warakiriye KYC invitation baragutumiye. Urabona rero ngewe hano ku kigendanye na Ruby 30 ndazifite, kuba narujuje amakuru naho bashyizemo vi, ariko ikintu ntarabona kuri uyu munota ni invitation. Urabona ko ntabwo hatikinze, ntabwo hasa ubururu. Bivuze ngo wowe nuza kureba muri account yawe ukabona hano hantu harasa ubururu, birahita byemeza ko baguhaye KYC. Ubwo ikiba gikurikiyeho ni ukureba uburyo bwo kuyikora. Urabona hano hasi ngewe handitse continue, ntabwo nakomeza kubera yuko hatavivuye, ariko nimba tuno tuntu dutatu wowe twose baratuvivuye, ubwo baguhaye na invitation yo gukora KYC, wemerewe KYC rero. Aya ni amakuru y'ingenzi. Noneho reka ngaruke gatoya, nkore back ngaruke. Turi hano
hano hasi hari akantu kaba gahari kameze nk'ikofi, hari akantu kaba gahari kaba kameze nk'ikofi, ako bakita n'ubundi waleti nk'uko dusanzwe tubizi, ni ukuvuga ngo ni aka ngaka. Aka niko bita waleti. Kugira ngo ujye gukora KYC rero biba byiza iyo wamaze gukuretinga waleti, uraza ugakandaho hano bakagusaba nyine kuyikuretinga, ariko ngewe ngira ngo mpise ninjira mu yanjye kuko nayikuretinze. Uri gukuretinga waleti kimwe n'ibindi byose, ikintu cya mbere uba ugomba kuzirikana ni pasiphrase baguhaye, baguha na QR code ukayibika. Ibyo byose ubibika ahantu hizewe ku buryo utazabibura. Mbibutse ko kuri iyi wallet dukuretinga ya Ruby ntabwo ijya iba, iyo utaye passphrase zawe ntabwo ubonaho indi ya kabiri. Bisaba rero ngo izo passphrase uzibike neza, n'ubundi ni amagambo 12 ukayabika neza nk'uko tubika ya MetaMask cyangwa n'izindi wallet zose, ukayikuretinga nta bigoye birimo, nanjye narabikoze, ugenda usoma ugakurikiza amabwiriza. Iyo rero wamaze kukuretinga wallet yawe bimeze gutya, ngira ngo urabona ko ngiye kuri balance hano mfiteho $55 ahwanye n'izi Ruby 10. Izi Ruby ni ukuvuga ngo gukora KYC ya Ruby birasaba nibura ko uzaba ufite Ruby zo kuzayikora nibura guhera kuri Ruby 2 kuzamura. Ushobora kugira 2, 4, 6, 8 n'10. Ubwo rero ngiye nabaye niyegereje izi ngizi 10 nanjye naziguze ku ruhande, kugira ngo igihe bampaye KYC nzabe nzifite muri wallet, mbona izo mbishyura babone ukuntu bayemeza. Bivuze rero nawe ni ikintu kikureba mu gihe utegereje KYC, cyangwa se ukareba ugasanga bayiguhaye. Ngira ngo naberetse uko babireba. Ahangaha nawe uraza ukaba ushatse Ruby zo kuyikora. Ese Ruby umuntu azibona ate? Ruby ushobora kubaza umugenzi wawe, nanjye ushobora kuba wanyandikira nkakurangira aho wazikura. Nimero yanjye mba nayishyize muri description, kandi nshyiramo na WhatsApp group ushobora kuzamo ukajya ubona amakuru ya mining zitandukanye nkajya ngufasha. Ni ukuvuga rero ndashyiramo nimero, uramutse ushaka Ruby zo gukora KYC wambwira nkakurangira, ariko uzi n'undi muntu wakoze KYC yaziguha, nawe wamara gukora KYC yabaye sawa ukazimusubiza nyine. Murazisubizanya. Ni ukuvuga rero izo Ruby zo gukora KYC kugira ngo uzakire unyura hano handitse receive, naho iyo ugiye kuzohereza uza kuri send. Mujye mumenya uburyo bwo gukoresha ama wallet yanyu. Ni ukuvuga wowe nimba uje hano kuri receive ukandaho, ubwo ugiye kwakira Ruby. Rero iyo ugiye kuzakira nta kindi, hano ushobora kuba waha uno muntu QR code yawe akayisikana, cyangwa se ukamuhereza iyi kode. Iyi kode niyo yawe, iyo uyihaye umuntu ahita akohererezaho. Kuyimuha ukora hano kuri copy ugahita uyimuha. Nk'ubu ninkora kuri copy, dore hariya hejuru hanyanditse ko ari copied to clipboard, ubwo iba yaje mpita nyiha umuntu akazinyohererezaho. Ni uko nguko usaba Ruby. Wamara gusaba Ruby rero baraguhaye KYC ukaza nayo ukayikora. Ngira ngo wenda bino ni ibintu by'ingenzi. Ikindi ushobora kujya uza ukanyura hano ukareba amatangazo baba bagiye batanga, ukaraza ukareba n'urugero hano usanga bagiye baguha amatangazo, ukayakandaho ukayasoma. Hari igihe usanga ari mu kirimi cyangwa se ikindi, ubwo ukagenda ureba. Haba harimo n'avuga uburyo wakora KYC, ngira ngo urayabona nk'aya ngaya avuga nyine immediately after the holiday ends KYC activities will resume normal operations. Urabona baba bagiye batanga amatangazo muri Ruby, nayo waza ukayasoma. Ikindi ushobora no kuza ukanyura hano nabwo ukagenda ureba byinshi muri features za Ruby, cyangwa se ugakanda hano ku turongo 3 hano hasi, naho ushobora kugenda ubona ibintu bigiye bitandukanye
biri aho. Ubwo rero muri make ni uko nguko umuntu amenya nimba yahawe KYC ya Rubi, akamenya n'uburyo ki yayikora. Ubwo turi kumwe rero, mujye mukora subscribe kugira ngo nzajye mbagezaho andi makuru agiye atandukanye.